Okay, I'm just gonna send you a voice note. It's easier, but bijya bikubaho waba uri gucata n'umuntu bisanzwe muri kwandikirana kandi wowe hari imirimo myinshi iguhugije nuko ukaza kubura uburyo wamwandikira. Ibi ngibi ndagira ngo urabyumva yuko bihita bibishya ikiganiro mwari mufitanye. Ese uyu mubwiye nawe bijya bikubaho? Ya urakaza neza rero. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo wa typinga muri phone yawe ariko utayikozeho ahubwo uri kujya uvuga gusa bikiyandika. Ya ni ibintu byoroshye cyane, wowe urajya uvuga amagambo, ayo magambo uvuze ahite yiyandika ndetse n'uburyo bworoshye. Reba nka gutyo. Hello, how are you? Are you fine? I want to tell you something. Ni ibyo ngibyo. Icyo usabwa rero ugeze hano bwa mbere ko wakora subscribe kugira ngo ujye ubana natwe muri video zitandukanye tugenda tubagezaho. Nkomeza no kugushimira cyane wowe wayikoze. Okay, ni ibintu byoroshye. Uraza hano ubundi ujye muri WhatsApp yawe uhitamo umuntu ugiye kwandikira ubwo ngubwo. Ngiye ubwo reka nihitemo, reka niyandikire. Ubwo nibyo ugiye kwiyandikira. Ngiye guhita nza rero urakanda hano kuri message nk'ugiye kwandika. Noneho hano hasi kuri space urabona hari za languages, urabona ko harimo English. Urashobora gukanda ukagumishaho, urabona harimo English ariko urumva ko nyine byose irakunda. Iyo ushaka kuvuga ikinyarwanda wajya kuri kinyarwanda n'ubundi. Wajya kuri kinyarwanda, ari icyongereza n'ubundi ushaka kuvuga ukajya kuri English, kuko ntabwo byashoboka yuko ururimi washyiramo iyo atari rwuvuze ntabwo byakwandika. Ntabwo ushobora gushyiramo ikinyarwanda ngo utangire uvuge icyongereza ngo byandike, ntibikunda. Ururimi ugiye kuvuga urabanza ukarwandika. Niba ari French urabanza uyishyireho. Hano yenda nimba kubera uruzi ari ebyiri harimo indimi nyinshi, ushaka gushyiramo izindi uraza ujyana kuri language settings. Ngira ngo arabona izindi ndimi ebyiri nuko ari njye wazishyizemo. Urahita ujya hano kuri add keyboard nushaka gushyiraho indimi zawe. Dore ngizi ndimi nyinshi cyane izibaho zose ku isi hano zirimo. Iyo udashaka guscrollinga hano waza kuri search ubundi ugasearchinga language ushaka, reka searchingo Spanish. Ngira ngo urabona ko bahise babinyereka. Si ibyo gusa ndetse na French nayo waramutse uyisearchinze bahita bayikwereka iyo udashaka guscrollinga down. Urabona ko ni ibintu byoroshye. Akamaro guhitamo ururimi rero ukeneye. Ibyo biba byabaye ugahita ujya kuri done ugahita uba ready kuvuga. Hello, how are you? Are you fine? I want to tell you something. I'm happy to see you and I wish you Happy New Year and Merry Christmas. Ngira ngo urabona yuko bimaze kwiyandika. Ndabivuze gusa biriyandika. Icyo ni icyongereza. Noneho ushatse kujya mu kinyarwanda n'ubundi wagaruka hahandi uhindurira indimi, warangiza ugashyiramo ikinyarwanda ukagaruka ukirecordinga. Reka nabyo tubikore turebe. Rero twanda kuri kinyarwanda. Urabona ko kimaze kugeramo. None nabwo uhita uba ready kuvuga, wongera ukande hariya. Amakuru yanyu mumeze neza? Hari ikintu nshaka kubabwira. Nshaka kubabwira yuko Imana ari nziza kandi ni nziza ibihe byose. Nabyo rero urabona yuko bikunda, buri rurimi rurakunda. Rero ugahita wohereza n'ubundi, ni ibintu byoroshye cyane. Cyakoze wenda icyo wakamenye nuko nta punctuation cyangwa special key ziba zirimo hariya. Ubwo urumva umaze kuvuga ushobora ukaziyongereramo udutangaro, utubazo, utwitso. Hari abandika amagambo gusa, byo ntabwo wabyandika. Ni video nayo nabateguriye, ibigerageza urebe kandi urakoze cyane. Reka ngushimira gufasha umwanya ukareba iyi video kabisa. Asante sana. Nakubisaba ko wakora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ugikomeze kubana natwe mu zindi video tugenda tubagezaho ndetse mugasharinga n'abandi bantu batabizi. Urakoze cyane.